Kuba turi mu gihugu cyabayemo Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, turacyafite abantu benshi bafite ibibazo byo mu mutwe bikibagora gusabana n'abandi. Ubushakashatsi bwakozwe na RBC muri 2018, mu baturage miliyoni 12, 21.9% bafite PTSD, 65% bafite agahinda gakabije, 58% barafite ubwoba bukabije mu 2014. Dushingiye ko mu Rwanda 86% bakoresha telefoni binyuze muri gahunda yavuga ukire hotline n'inyunganizi yayo ariyo vuga ukire app. Turizeye ko ubuvuzi tuzakoresha kuri telefone nk'urubuga rutekanye buri wese yakwisanga akavuga nta pfunwe ibibazo bye kandi amakuru akagirwa ibanga. Tugendeye ku mateka abaye ku gihugu cyacu, Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, dufite statistique zasohowe na RBC mu 2018, aho usanga ko abantu benshi bafite agahinda gakabije percentage iri hejuru 26.9%, ugasanga abandi nabo bafite ihungabana. Noneho twanareba tugasanga 86% bakoresha telefoni cyangwa se uburyo bw'itumanaho, tutubwira ngo okay, urumva ikibazo ni kigari cyane. Noneho kubera na COVID-19 yaraje noneho itimira nk'iteje umurindi ibyo bibazo byari bihari, kandi abantu benshi ntabwo bakunda kubyumva ngo bumve ko ari ikibazo kimaze gufata intera yo hejuru. Turavuga ngo rero niba koko dufite percentage nini y'abantu bafite ibibazo bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, kandi dufite na percentage nini y'abantu bakoresha telefone, turavuga ngo rero tugiye kubazana ino proje vuga ukire hotline. Dufite mobile application, ivuga ukire application. Dufite USSD app, tukagira na phone call, aho umuntu ufite ikibazo cyangwa ukeneye serivisi zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ashobora kuba yaduhamagara cyangwa se akoresha application yacu akabasha kutugeraho tukamufasha. Mbere twakoreshaga uburyo bwa group counseling, tugahuriza abantu hamwe bakaganira, ariko ngo tujye kuya upgrading tuyikoresha noneho ibe online therapy sessions tujye kuya gukoresha. Mu 2017 twahawe igihembo na Nyakubahwa Jeannette Kagame Sirwa Award, kubera ko twa tumaze gufasha urubyiruko rugera kuri 300 gukira ibikomeye tubakura mu bwigunge. Noneho uyu mwaka urangiye tugira ikintu cya Sharing Joy Conference, aho duhuza ba bantu shasi basangire bishime bave mu gahinda bumve yuko bagomba kwiyumva mu muryango nyarwanda. Hari umuntu wigeze kubaza undi afite yumva ko amurushije ubumenyi ku bintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, amubaza ikibazo ndaramusubiza wa wundi yitaga nk'inzobere ariko ngo you are too young to be depressed. Hari n'abantu bakuru bumva yuko nyine kuba uri mutoya utagira ihungabana, kandi mu by'ukuri hari abana bavutse ku babyeyi bakorewe Jenoside yakorewe Abatutsi bafite ibikomere, hari n'abana bavutse ku babyeyi bakoze Jenoside. Wa wundi wavutse ku babyeyi bakoresha Jenoside we ntago yumva mu muryango nyarwanda, yumva afite ipfunwe, ntago yumva ababyeyi b'ibintu bakoze, bamwe barafunze, we arareba akumva ko hari aho akwiye kutagera, hari abantu adakwiye kuba ari kumwe nabo. Urumva bose bafite ibikomere kandi bakeneye kuba bagira gute bafashwa. Tukavuga ngo rero dushaka gutagetinga abo bantu tubakure mu bwigunge. Hari nanone bafite chronicle, noneho ba bantu bahora n'agahinda, ba bantu akumva yuko n'indwara ya karanta zigenda kera, abo bantu dushaka guhuriza hamwe. Noneho hari abantu n'ubusa dukoresha online therapy session uzajya uvugisha umu clinical psychologist wacu, mukivugana ashobora kumva ko ukeneye kujya kwa muganga azatakoherezayo. Dufite aba psychiatrist, igihe yumva ko ari imiti ukeneye gufata azayiguha tutangira uyifate. Noneho hari n'ukeneye noneho ya physical session bahure muganire face to face, ko twumva yuko kugira ngo umuntu akire maximum recovery ni amezi atandatu. Tukajya n'aba clinical supervisors, aho buri muri clinical psychologist afite umu supervisor azajya akurikirana amenye koko uyu muntu yakize, twari dufite ibimenyetso bimeze gutya, ubu ngo ameze gutya yemerewe kujya hanze ameze neza nta kibazo afite. Nabivuze mbere twagira group counseling, ariko still ukabona hari abantu bafite ipfunwe ntago yumva ko afite kuvuga. Maybe muri iyo group abari kumwe harimo umuntu avuga ati oya ntago nshaka kuriya ngo nanyumva ntabimenye, application yacu kiza ikijye gufasha n'iki, ku buryo umuntu abohoka kandi bigakorwa ku ibanga ryo hejuru ku buryo nta muntu bimenye. Dufite abantu dukora services zimwe, dutanga services zimwe, hari Kizere Center, hari Karayesi Ndera.
bafite ukuntu bafasha ariko iyo ugiye kugana ibyo bigo baguha ya mazina nawe uzi nashatse gusubiramo niyo mpamvu bizaba bikorwa mu ibanga hari umurwayi uzajya wizana kuko yumva yuko ntararimba cyane ko tuzakora awareness buri wese amenye ngo ibimenyetso umuntu umeze gutya na gutya na gutya afite ikibazo kimeze gutya na gutya hari uzizana hari umubyeyi uzumva ko umwana wanjye afite ikibazo umujyane hari aho tuzahabwa na National Correction Centers nk'iwawa bavuga ati kuko nk'iwawa uramujyanayo wenda bamuhostinga amezi atandatu ariko twebwe tuzagukurikirana ariko unataha mu rugo kuko dukora umuntu tumukora session ebyiri mu kwezi ubwo ni imwe mu byumweru bibiri uze tugukurikirane turebe ukuntu umeze rero hari nabo tuzahabwa wenda n'Imbuto Foundation kuko na Farge kuko bafitemo abagenerwa bikorwa bafite ibyo bibazo tubashe kubafasha tunakorane nibyo bigo nabuze dukorane naho batanga izo services zisanzwe izo clinics izo hospitals iyi nkunga rero twahawe niyo ku implementing uyu mushinga ubundi counseling session session imwe ibiri hagati y'iminota 45 n'isaha ducharging ibihumbi 10 noneho hari ibiciro bishyirwaho na MOH Ministry of Health noneho nibishyirwaho natwe Miserable Organization icyo amategeko avuga ntabwo twemerewe kujya munsi y'ibiciro byasohowe na Ministry of Health ariko dushobora kubijya hejuru kuri consultation dushobora kuvuga dushobora gukora ubukangurambaga ku buryo izindi insurance zumva yuko abo bantu bafite ibibazo bakeneye gufashwa babe babishyurira ariko ama counseling session ni umuntu yishyurira ubundi tuzaka kuzajya tuyikoresha muri stage enye hari ya registration umurwayi yinjiremo abe registered noneho abo itabona main menu umurwayi afite uburenganzira bwo guhitamo kandi kose kuri risa ashaka tuzi ko ugiye kwa muganga barakubwira dufite abaganga gutya gutya na gutya bati nkeneye uyu nguyu tuzajya tubashyiraho muri menu yacu arebe ahitemo washaka noneho ikindi azaba ari appointment hari umuntu uzaba ukeneye physical appointment kuza akabona na muganga bari kumwe hari uzakenera group session bamushyire muri group y'abantu kugira ngo abashe kuganira no kwiye ngo abashe kubohoka hari none utazarenda akenera kuba yaza aho ngaho bamufashiriza ahari noneho hazeho na consultation bamusuzume nyamara kumusuzuma hazeho na post consultation baze kumenya ngo se uyu muntu akeneye imiti uyu muntu akeneye gusubira mu rugo ikindi kuri application yacu izajya recordinga history y'umurwayi kugeza akize kwiye ngo ujye mukora follow up uyu muntu yatangiye ameze gutya afite imisoro ameze gutya amaze kugera ahangaha wa murwayi nakira rero tujye tubimusaba nabitwemerera aduhe ya success story ye turikodinge bwa buhamya bwose ujye aho ngaho ku buryo n'abandi baje kuri application ari bashyashya baje kwivuza bumva ubuhamya bwa bagenzi babo batanze ko bakize bahereza ikizere ko bazabasha gukira dufite ibyiciro bitatu harimo abo ngabo ababyeyi babo bakoze jenoside hari abagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi noneho hakaba n'abandi bafite ubumuga butandukanye batewe n'amateka rero abo bantu ni bo twitaho dukurikirana ubu ngubu icyo ndi gusubiramo cyane ni uko tugiye kugira ku bya upgrading turi muri groupe twabonaga yuko uko biratanga impact ariko dushaka kugira noneho kubageraho benshi ntago babandi baturuka muri iyo miryango bamwe bari bakifunze akumva yuko ataza akumva ko n'umwumva urajya kumujajinga ku mateka ye ntagire ikintu akubwira ariko dushaka kubahuza n'aba bantu b'inzobere noneho mu buryo bw'ibanga bazajya bavugana nabo babashe kuza ari benshi kandi bavuga ibibazo byabo byari bigoye kuba wabasha kuvuga ngo dufite umubare mwinshi ungana gutya ko ari kuza urumva harigazaga ba bandi batangiye kumva yuko bavuga ariko hari abandi batavuga kandi barembye cyane ikintu cya mbere bavuga ni ugutinya uko bari buze kwakirwa muri sosiyete hari abantu baba bagumye aho ngaho batoya ntabwo nzigera mvuga atagira umenya ibyanjye ikindi akavuga ngo nimbivuga se aranyumvira ubusa nta kintu afite kuba yamfasha nimbivuga se noneho arahindura ibyabaye se arahindura amateka yanjye se akibaza ibibazo byinshi ariko iyo avuze abona yuko ari bwo buryo bwonyine afite bwo kuba yakira ariyo twanakuye izina rya vugukire imbogamizi harimo kuba tuba dufite ubushobozi kuko gishoro twavuga ko yari mu musanzu w'abanyamuryango aho buri wese akora ku mufuka we akumva yuko ari ikintu akwiye gutanga icya kabiri ubuzima bwo mu mutwe ntabwo abantu bari kubyumvaho kimwe bakumva ko atari bikenewe cyane
kuburyo abumu n'umuntu ukuntu yitwara akamufata uko ashaka agatamushyira ahantu runaka mugatebe runaka bitari ibyo rero kumvisha umuntu noneho buryo ki uzamuvura hari abantu bafite imyumvire kumva yuko ni ukumuha imiti ni ukumutera inshinge se kumwumvisha yuko wamuganiriza noneho kubohoka akavuga mukavugana kora ikintu byabasha guhinza ku buzima bwe cya kibazo gikomeye mu banyamuryango kuko yatangijwe n'uwitwa Mizero Irene na bagenzi be 12 nyuma yo gukira ibikomere yatewe n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi urumva ko habanje kubaho kwiyubaka kugira ngo umve ukomeye kuko kujya kwigisha umuntu ikintu kumubwira uvuge ukire bisaba ko nawe ubanza kuba ukabinyuramo mbere ukabasha kuba strong habanjeho urugendo rwo kubanza kwiyubaka ku buryo wumva ko nawe hari umusanzu ugomba gutanga byonyine kumva ko ubwe arakomeye yumva akomeye muri we ikindi nta kintu gishimisha nko kugira influence ku bantu ubu ngubu tumaze gufasha urubyiruko rujya kuri 500 gusohoka mu bikomere bya birimo kubona ko hari impact nini biri kugenda bigira ku bantu n'ama feedback atandukanye harimo kumva yuko hari umusanzu ugomba gutanga ku gihugu akumva ko n'indi mirimo agomba gutanga contribution gutanga ibitekerezo gutanga imbaraga ze aho bishoboka hose kugira ngo igihugu cyacu kibashe kugira aho kiva naho kijya tunashimira yuko twebwe nk'urubyiruko mu gihugu cyacu ko twabashije kubirenga tukumva ko tutagomba guheranwa n'amateka kandi tukumva ko nk'urubyiruko ni twebwe imbaraga z'igihugu cyacu kandi ko tugomba kubomora ibyo bikomere niyo mpamvu tugomba kumva yuko bagenzi bacu bumva ko bafite ipfunwe bagifite agahindukira aho ngaho dushaka kubakurayo turandura ibyo bibazo biyumve mu muryango nyarwanda turifuza ko mu myaka 5 twatumaze kugira nka therapy center ikigo kinini cyane izo sessions zose zibasha gukoreramo ikindi navuze ko ku mwaka ni buri mwaka twajya dutargetinga nk'ama session 10,000 mu myaka 5 tuzaba tumaze kugira nk'ama session 50 ikindi tuzaba turi kwiyubaka kugira ngo tugire nk'ama savings ikomeye mu gihe haje nk'ubu covid yaje ititeguwe abantu benshi bamwe bimishingira homba ariko iyo wizigamiye ikintu kibasha gukorera kitira gukavaringa tuzatumaze kugira saving kuko tubasha guhangana n'imbogamizi zose icyo twababwira mbere na mbere ni uko bagomba kuvuga bagomba kuva mu gahinda bagomba kumva yuko ari abanyarwanda bagomba kwiyumva mu muryango nyarwanda icyo twababwira ni uko serivisi zacu buri zajya zitangwamo umurwayi azagira uruhare avuge ngo ibi ngibi ntabwo binshimishije nta muntu uzajya umujajinga ikindi azajya yihitiramo umuganga ashaka azajya agira uruhare runini mu kugira ngo akire avuge uburyo yumva yafashwamo ari bwo bugenderwaho bitewe noneho na wa muganga uri kumukurikirana ko afite n'ubumenyi arebe ko ubwo buryo niba yabukoresha abasha gukura wa muntu agira hamuvana na hamugeza